Munyeshema Celestin. Ahangaha mubona mperereye ni ku isoko rya Sahara, aho ahegeranye na jaride. Nagira ngo mbarangire aho dukorera, mbabwire n'ibyiza tubafitiye. Aho dukorera tugira inkoko, akabenzi, sipesiyare, amafi kandi byiza cyane ku giciro gikeya. Aba DJ bameze neza, abahanzi tuba twabatumiye, aba DJ basobanutse harimo bita DJ Kids, ibintu arabikora bikaryoha cyane. So rero nifuzaga ko nabayobora mukazaza n'abatubuze aho twakoreraga Sonatube Rond-Point, mukamenya aho dusigaye dukorera aho ngaho Sahara kwa Didi, umuhanda umanuka uva Sonatube Rond-Point umanuka ku gasoko kwa Didi ni uyu nguyu uwa Kabeza ugahita umanuka ujya ku gasoko. Icyapa duhita tumanuka aha ngaha tukagera ino imbere y'agasoko, tugahita twinjira muri jaride. Nababwiraga riherereye kwa Didi ni iri ngiri, birigeraho ugahita wambuka hano kuri agateme w'igaraje, uva kuri iri soko umanuka hano hakurya winjira mu gipangu cyacu. Rero waziduhamagaraho za kabari kacu ka Green Park. Ibyo dufite byo kurya murabibonaho ko inkoko urayibona, ifi, chicken fry, pizza urayibona, patsi urayibona, agatogo, ibintu byose urabona ko ari mu ntange kabisa. Reka nze tubinjize imbere tubereke ko mu gikoni tuba duhagaze uko tuba tubikubita ruzungu cyane kabisa. Murabona iyi jaride uko ingana ni nini cyane, twakiriramo amakwe, ama anniversaire, ibirori byose bitandukanye turabyakira. Urabona ko ari imbuga nini cyane. Reba murebe uburyo abakiriya bose bangana aya masaha, ubu turi saa moya. Iyi ni kontwari yacu, tubereka imipira imeze neza, amashusho aba ameze neza cyane, twerekana ibikombe byose, ama Champions League ya FA Cup, imipira yose y'i Burayi kabisa niyo mu Rwanda. Dufite na projecteur, murabona ko tubafitiye billard imeze neza cyane, sparing twakuye i Burayi. Uyigezeho uyikiniraho uba ugira ngo uri gukinira kuri billard iri i Burayi kabisa. Nimunabishaka ndabahereza abahanzi babakubitire a cappella, abakiriya baba ari benshi hano rwose, biba bimeze neza cyane kandi ndizera ko bizagenda neza. Aha mureba tugeze ni mu gikoni, shoma ababikurikirana neza gatanu kuri gatanu. Iki giti abantu babiri ndibaza ko batapfa kukigonda. Wakibonye? Iki ni igiti, nicyo bita igiti. Urabona wakimara uri umwe? Aha, inzi kacu hano nusu ntabwo wayimara uri umwe. Iyi ni gazi, niho dukorera amakomande. Neza neza, dufite komande nyinshi zitandukanye. Spécialité mufite ni iyihe muri iki gikoni cyanyu? Chicken rice. Chicken rice. Chicken rice iba imeze neza cyane.